Ndiwe muri studio ni rwa Kairo Israel ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo natangira mbaza nti ese iyo ndirimbo ibimenyetso by'ibihe hari kibibutsa tugarutse mu mwaka w'1999 umukozi w'Imana Apostle Dr. François Nkurunziza yigishaga kuri televiziyo Rwanda aho yarafite ikiganiro kivuga ku bimenyetso by'ibihe bizabanziriza ukugaruka ku mwami wacu Yesu nkuko Bibiliya ibivuga rero icyo kikaba cyarabaye ikiganiro cyamamaye cyane kandi cyakunzwe kuri televiziyo Rwanda ariko muri iyi minsi turimo Yerusalemu yahindutse ikibazo kiremereye oni ibyo rero nibyo Imana yavuze yavuze ko Yesu Kristo ntabwo ashobora kugaruka muri isi Abisirayeli bataragaruka iwabo kandi bafite n'umujyi wabo ari we Yerusalemu rero iyo turebye mu buryo bw'isi usanga bafite ikibazo kuri Yerusalemu bamwe akavuga ko Yerusalemu ari y'Abarabu ariko iyo turebye Bibiliya dusanga Imana ivuga ko Yerusalemu n'umurwa wera w'Imana kandi Yerusalemu ikwiye kuba umurwa mukuru wa Isirayeli kuko Yerusalemu yubatswe n'umwami Dawidi mu mateka ya Yerusalemu na mateka atangirana na Dawidi igihe yahinduye Yerusalemu umurwa mukuru wa Isirayeli. Ngira ngo mumaze kubyumva umukozi w'Imana Apostle Dr. François Nkurunziza mu 1999 aho yavuze uruhanuzi bwa Bibiliya avuga ko Yerusalemu ikwiye kuzaba umurwa mukuru wa Isirayeli mbere yuko Yesu agaruka. Rero ngira ngo tubyumvise haciye imyaka 20 icyo kiganiro gikozwe. Uyu munsi ubwo buhanuzi bwa Bibiliya bwarasohoye turabizi umwaka ushize muri 2018 Yerusalemu yahindutse umurwa mukuru wa Isirayeli amashusho arabigaragaza. Therefore I have determined that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. Ngira ngo murabibonye kubijyanye nuko Yerusalemu ubu ngubu ari umurwa mukuru wa Isirayeli. Dukomeje ntago ari ibyo ngibyo gusa umukozi w'Imana muri 1999 hari icyo yavuze ku ngoro ya gatatu izubakwa mu murwa mukuru wa Isirayeli ariwo Yerusalemu. Reka turebe icy'amashusho icyo gihe umukozi w'Imana yabivugagaho n'icyo uyu munsi muri uyu mwaka wa 2019 arimo arabivugaho. Ku buhanuzi Bibiliya itubwira ngo mu bihe by'imperuka Isirayeli ivanywe mu mahanga menshi ikagaruka muri gakondo yabo muri Palestina Yerusalemu izongera kuba amaboko yabo ngo bazongera kubaka ingoro yabo izaba ari ingoro igira gatatu. Rero ikintu navuga ku biriho biraba hariya muri Yerusalemu ni intangiriro yo kuzubakwa kw'ingoro igira gatatu y'Imana Yerusalemu. Rero Pawulo yandikira Abitesaloniki mu rwandiko rwa kabiri mu gice cya kabiri ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 12 Pawulo aravuga ngo mu bihe bya nyuma ngo kuri uwo musozi Moriya hari hubatswe ingoro ya mbere y'Imana yubatswe na Salomo umuhungu wa Dawidi hanyuma igasenywa Nebukadinezari hanyuma akongera kubakwa kuri uwo musozi nyine ingoro y'Imana igira kabiri yubatswe n'abavuye mu buretwa i Babuloni nyuma y'imyaka 70 y'uburetwa noneho iyo ngoro igasenywa n'Abaroma nyuma y'imyaka 70 nyuma ya Kristo. Paulo avuga ko mu gihe Yesu Kristo azaba yenda kugaruka Abayahudi bavanywe mu mahanga yose Yerusalemu ikongera kuba amaboko yabo ngo aho nyine kuri uwo musozi Moriya hazongera kubakwa ingoro y'Imana igira gatatu ariko iyo ngoro yoyo imaze kubakwa umuntu witwa Antikristo twavuze mbere niwe azaza akabanza kwinjira muri iyo ngoro ndetse akanayihumanya kuko ari ahantu hitwa hera cyane muri iyo ngoro hadakwiye kwinjirwamo n'umuntu uwo ari we wese ahubwo hinjirwamo n'umutambyi mukuru nawe n'umuntu akwiye guturuka mu muryango w'Abalewi n'umwe mu miryango 12 ya Isirayeli. Murumva ko Antikristo azaba ari umunyamahanga azaba ari umuroma azaba ari umunyaburayi we azingira aho hantu kubera isezerano azaba yagiranye n'Abisirayeli y'imyaka 7 nk'uko twabivuze nk'uko biri bivuga. Murumva rero ko ibiriho biraba muri iki gihe muri Yerusalemu ndetse no muri Isirayeli ni ibintu byahanuwe n'Imana rero iyo ngoro igira gatatu iri hafi kubakwa ntabwo irubakwa ariko iri hafi kubakwa mu bihe biri imbere. Ikikubwira yuko ingoro iri hafi kubakwa icya mbere ni uko igihugu cy'igihangange ku isi
kimaze kwemeza ko Yerusalemu ari ya Israeli. Umuntu ajumva. Yerusalemu ya kera. Ubwo ni Amerika. Kwimura kapitale yawe bayivana Tel Aviv bayigena Yerusalemu ni kimenyetso. Politique yuko bemera ko iriya uriya murwa ni wa Israeli. Ikindi cya kabiri kikubwira ko ibiye biri hafi. Ukwiye kubimenya. Nuko banyiri ubwite abisiraeli bamaze gutegura buri kintu cyose kubyerekeye kubaka ingoro. Ibikoresho barabifite. Asiye gusa ko haba condition zo kubaka. Bivuga ngo asiye kuba amasezerano atuma iyo ngoro yubakwa. Ibikoresho byose by'ingoro baramaze kubitegura. Mwaka igumbi kimu magana chenda, mirongu inani na kari ndukui. Hashinzwe icho bita Institut du Temple de Jerusalem. Kyangwa Temple Institute of Jerusalem. Nikigo kiri Jerusalem, chashinzwe kugira ngo gitangire gutegura imyubakire y'ingoro kuva mu mwaka 1987 cyaje n'umurabini w'umuyuda yitwa Israel Ariel uwo niwe yashinze iriya institute. Iyo institute rero kuva muri icyo kigezi no munsi imaze gutegura buri kintu cyo cyose. Shuti za Arabe Tel TV, ikigaragara ubuhanuzi bwa Bibiliya n'ukuri ijana ku ijana dushingiye ku byo tumaze kubona birimo biragenda bisohora. Hari ibindi Bibiliya ivuga uyu munsi nabyo turabitegereje kandi twizera ko bizasohora. Rero dushingiye ku buhanuzi bwa Bibiliya, igihe cyo kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo aje gutwara itorero kiregereje. Uyu munsi rero niyo mpamvu umukozi w'Imana Apostle Dr. François Nkurunziza yateguye inyigisho z'amezi abiri zijyanye n'amateka y'ingoro muri Yerusalemu n'itorero byateguriwe ahangaha ku itorero Beteli i Remera. Niho bizajya bitangirwa. Niyo mpamvu tuboneyeho kubatumira kugira ngo muzajye muza kwifatanya natwe mu gukurikirana izo nyigisho. Bizajya biba ku wa gatatu no ku wa gatanu kuva saa 11 z'umugoroba kugeza saa moya z'ijoro, naho ku cyumweru ni kuva saa 3 zo mu gitondo kugeza saa 6 z'amanywa. Uramenye ntuzabe mu mubare w'abakobwa batanu b'abapfapfa, ahubwo tuzabe mu mubare w'abakobwa batanu b'abanyabwenge babaye maso bagategereza umukwe bagatahana nawe ubukwe, naho abari basinziriye baza gusanga urugi rwafunzwe. Rero numva ari wo mwanya wo kugira ngo twumve ibijyanye n'ubuhanuzi bwa Bibiliya bidutere kuba maso. Twishimiye kuzabana namwe, nimuzabure. Shalom, shalom. Kandi Imana ibagirire neza. Umwami wacu Yesu agiye kuza, turabona ibimenyetso byo kuza kwe. Azaza vuba mu murabyo ntazatinda, natwe tuzamusanganira mu kirere. Abafite agakiza k'amaraso ye.